Cyore, dore wa muhungu wa Mihigo di! Niko yemwa, uraho di? Mbega ukuntu wakuze! Duherukana kera yo! Cyo utambuka ungwemo. Muraho neza, ni njye nibyo, nimwibeshye. None se sha, uravaho ukajya he muri iri joro? Mvuye kugura ikibiriti hano ruguru kwa Murokore. Okay, niko se sha, ko mperutse kumva ku ishuri ngo warananiranye, nibyo cyangwa barakubeshyera? Barambeshyera, sinananiranye, ahubwo umwarimu utwigisha niwe ufite ikibazo. Ni umuswa mubi cyane. Yambajije ikibazo ngisubiza neza, ariko yampaye 0 ku 10. Ubwo se icyo kibazo cyari ikihe? Mbwira numve, barasanga koko yaranakurenganyije. Urabona tica yambajije ikibazo ati: "Joriji, uwaguhitishamo umufuka wuzuye amafaranga n'undi wuzuye ubwenge, wahitamo uwuhe?" Nanjye rero nk'iniga namusubije ko nahitamo uwuzuye amafaranga, ariko yahise ambwira ko ndi ikigoryi, ngo yahitamo uwuzuye ubwenge. Ni uko yahise ampa 0 ku 10. None se ubwo urumva yarakurenganyije koko? Cyane rwose, mufashe nahita mvunira mu mavi. Yewe musore, wikumva ko yakurenganyije kuko wasubije nabi, ahubwo wahitamo uwuzuye ubwenge, kuko nanjye niwo nahitamo. Ahahahaha, buri wese ahitamo icyo adafite, birumvikana wahitamo ubwenge nyine kuko aribwo udafite. Wacyana wagasuzuguro nk'ako gakura kurinde, hita ufata inzira utahe ntarahindura isura, nta soni.